Hello guys, murabizi ko ejo nibwo nababwiraga iby'uyu Yago n'uwitwa Dajibu n'ibyibura bya YouTube channel ya Yago TV Show y'uyu musore Yago. Amakuru ariho ubu ngubu ni uko YouTube channel ya Yago yagarutse, ariko uburyo yagarutsemo ntibusanzwe kuko yagarutse mu yandi mazina, uretse ko content zose z'uyu Yago zikiriho, indirimbo, ibiganiro byose, interview z'abasitari zose ziracyariho. Kanda subscribe, like, twikomereze. Ubu ngubu iyi YouTube channel ya Yago ikaba yahinduriwe amazina, ikaba isigaye yitwa Mr Give Away 250. Kuko hari n'umunyamakuru wamubajije ngo ese ni ukubera iki bahinduye izina rya YouTube channel, we nta kindi yakoze yahise amutuka. Abantu bamwe bari kuvuga ko iyi YouTube channel ashobora kuba yayigurishije, abandi bati iriya YouTube channel ntabwo yari iya Yago, yari iya Click. Ese ni gute uyu nguyu Yago yaba yagurishije channel akongera akajya gutanga ikirego muri RIB ko yabuze YouTube channel? Ese wowe ubyumva ute? Uze kubyandika uko ubyumva muri comment. Ariko mwebwe ntimugire ikibazo kuko n'ubundi uwatwayira YouTube channel azashyiraho content, kuko atagisizeho YouTube channel ntacyo yamumara, kuko YouTube ntiyaguhemba video zawe zitari kurebwa. Mwebwe ntimugire ikibazo, n'ubundi azakuraho content tuhite tumenya uwo ari we. Ese ibi byose yaba ari Yago ubikora? None si ibyo, kuko ntabwo umuntu yajya gutanga ikirego kuri RIB YouTube channel ye itaribwe. Ariko mu kanya nibwo uyu Yago ashyize post hanze agaragaza ko yandikiye iyi RIB, ayibwira ati: "Hello RIB Rwa, twatanze ikirego ku kibazo cya channel ya Yago TV Show yamaze gushimutwa n'umuntu utaramenyekana, tukaba twagira ngo tubamenyeshe ko ubu yamaze guhindurirwa izina. Dukeneye ubufasha bwanyu no kumenya niba channel igaruka cyangwa itagaruka. Murakoze." Ibyo nibyo Yago yandikiye RIB. Uyu Yago avuga yuko ngo YouTube channel yatwawe n'abanyamakuru bagenzi be. Ibi byose ni ukubitega amaso tugategereza RIB ikizatangaza. Abantu bakongera kwibaza ati: se ni gute umuntu yagurisha YouTube channel ye yari yaraguye inzira, akaba yarasigaye akora no mu gihugu cya Uganda? TV Show Uganda. Firebone. Kunyura kuri iyi karita zipfa kuba zigiye gukorera icyo tugejeje dushaka kugeraho, ntawe uzamubaza ngo wakishijemo ntabwo igihe biri ngombwa. Urabona ko ari akantu keza Yago TV Show yari yarateguye, kuba yari agiye kujya akora na content zo muri Uganda. Abasubscribe bari kwiyongera cyane bitewe no kwagura inzira, views zikiyongera kubera content yari agiye kujya akora zo muri Uganda. Ese koko ubu ngubu iyi YouTube channel ya Yago TV Show yarabuze, cyangwa ni ka gatwiko ka Yago dusanzwe tumenyeye kaza mbere yuko agiye gusohora indirimbo? Ese kubyandika uko ubyumva muri comment, ukande like, ukande subscribe, ukore share, wikibukana no kuri iyo nzogera, video itaha nayo uzayibone. Nzagera nkugezaho buri kantu uko gateye kuri iyi bura YouTube channel ya Yago TV Show. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugakanda like, ugakanda no kuri iyo nzogera, buri video izaza ukazajya uhita uyibona. Ejo ntuzacikwe na video y'umuntu wavugiye bwa mbere kuri telefone muri Afurika. Ese wari uzi ko ari umunyarwanda? Wowe ukanda subscribe, ubundi ibindi bimbaza. Kanda subscribe, like, twikomereze.